nabo bagira ibiganiro byinshi bitandukanye ariko rero kuri inkuru yo nabateganirije kubagezaho ni inkuru dusanga mu kinyamakuru kinyamateka akaba yaranditswe na Mukeshimana Alice niyo muri diocese ya Kabgayi. Musenyeri rero baritazari yahimbaje bwa mbere ibirori by'umunsi w'umurimo hamwe n'abakozi ba Kabgayi. Kwa gatatu tariki ya mbere Gicurasi umwaka wa 2024 nyiricyo Musenyeri Baritazari ntivuguruzwa umwepiskopi wa diocese ya Kabgayi yifatanije n'abakozi ba diocese ya Kabgayi mu birori by'uyu munsi akaba rero ari bwa mbere awizihije nyuma yaho bereye umwepiskopi wa Kabgayi. Ibirori byo kwizihiza uyu munsi byabanjirijwe n'igitambo cya misa cyaturiwe muri bazilika nto ya Kabgayi kiyobowe na Musenyeri Baritazari ari kumwe na Musenyeri Simaragde Mbonyintege umwepiskopi wa diocese ya Kabgayi uri mu kiruhuko cy'izabukuru. Abandi bari bahari rero hari n'abapadiri bakorera ubutumwa muri serivisi zitandukanye za diocese n'abakozi bari bakereye guhimbaza umunsi mukuru w'umurimo ukaba rero n'umunsi wa mutagatifu Yosefu urugero rw'abakozi akaba n'umurinzi wabo. Munyigisho ye uwo ninde nta wundi ni nyiricyubahiro Musenyeri Baritazari ntivuguruzwa yavuze ko umurimo ukomoka ku mana ariyo yawuhanze igihe iremye ibiriho byose maze iwushinga muntu kugira ngo akomeze ku isi igikorwa cyayo. Yakomeje avuga ko umunsi w'umurimo ari umwanya wo kwisuzuma mu rwego rwo gufata ingamba zo kurushaho kunoza. Yagize ati "Uri Musenyeri uyu rumwanya rero wo gusubiza amaso inyuma ngo turebe niba tugira agahunda inoze ku murimo wacu turebe niba dukorana umurava cyangwa se twaramazwe n'ubunebwe turebe niba tumenya gufatanya n'abandi mu kazi no mu mibanire n'abandi. Uyu munsi rero nutubere umunsi w'isengesho ryisabira kandi risabira abandi kuko umurimo uraduhuza kandi ukatwibutsa ko turi magirirane." Ubwo ni ubutumwa rero bwa nyiricyubahiro Baritazari ntivuguruzwa. Nyuma y'igitambo cya misa abakozi ba diocese bageneye impano Musenyeri Simaragde Mbonyintege uri mu kiruhuko cy'izabukuru bamushimira ko yateje imbere umurimo muri Kabgayi mu mishinga itandukanye yagejeje kuri iyi diocese harimo n'uw'ishami ry'ubuforomo n'ububyaza ryatangiye uyu mwaka i Kabgayi. Musenyeri Simaragde rero yashimiye uruhare yagize mu guhanga imirimo ubwo yayoboraga Kabgayi. Abakozi rero kandi banageneye impano Musenyeri Baritazari ntivuguruzwa wakomereje aho Musenyeri Simaragde yaragejeje mu guteza imbere umurimo muri diocese. Mu gutanga impano abakozi ba diocese ya Kabgayi banageneye impano Padiri Kageruka Joseph Emmanuel umunyamabanga wa diocese bamwifuriza umunsi mwiza wa mutagatifu Yosefu. Nyuma rero igitambo cya misa ibirori byakomereje muri Hotel Saint André ahabereye rero ubusabane ndetse hanatangirwa ubutumwa butandukanye. Abakozi ba Kabgayi mu birori by'umunsi w'umurimo mu ijambo rye yego umva ko nyuma ya misa rero bagize ubusabane bw'abirahari muri Saint André hazwi nko kuri piscine abwami muhanga muranze cyane. Mu ijambo rye rero Musenyeri Baritazari yashimiye abakozi bose ba diocese ubwitangiye ku murimo bakora abasezeranya ko diocese ya Kabgayi izakomeza kugira uruhare mu guhanga umurimo. Yasabye rero abayobozi ba serivisi gushyira imbaraga muri gahunda y'amahugurwa kugira ngo abakozi bagire rero ubumenyi bujyanye n'igishye kigezweho muri iki gihe cyacu. Umuyobozi rero w'akarere ka Muhanga nawe yarahari wungirije akaba ari umuyobozi w'akarere ka Muhanga wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage akaba ari Mugabo Gilbert yavuze ko nk'akarere bashimira diocese ya Kabgayi uruhare igira mu guhanga akazi kandi ikagatanga itarobanushye. Ni byiza cyane byo kwishimira n'andi wasanga usibye muri Kiliziya Gatolika. Mugabo Gilbert akaba ari vice mayor ushinzwe iterambere ry'ubukungu mu karere ka Muhanga umuyobozi w'akarere ka Muhanga wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mugabo Gilbert yavuze ko
nk'akarere bashimira diyoseze ya Kabgayi uruhare igira mu guhanga akazi. Babyumvise ibyo numvise ramwe babyumvise mbira ibyo numvise ramwe babyumvise Alisa ngendo hangaho dusobanure rwose. Mugabo Gilbert yavuze ko nk'akarere bashimira diyoseze ya Kabgayi uruhare igira mu guhanga akazi kandi igatanga ikagatanga itarobanuye. Ubutware baga Gilbert rero akaba ari umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu mu karere ka Muhanga bitandukanye byo twatuze mbere. Alice yatwandikiye uyu bwana Mugabo Gilbert agaruka ku nsanganyamatsiko y'umunsi w'umurimo uyu mwaka igira iti imyaka 30 urubyiruko mu ihangwa ry'akazi. Vice Mayor yasabye diyoseze ya Kabgayi kwita ku kongera umubare w'urubyiruko ruhabwa akazi muri serivisi zayo kugira ngo bagabanye umubare munini w'urubyiruko ruvuga ko nta kazi bafite. Yasabye abakozi rero kurangwa n'indangagaciro, kwirinda inyungu bwite, guhanga udushya no gutanga serivisi nziza bijyana no kwakira neza ababagana. Ibirori by'umunsi w'umurimo muri diyoseze ya Kabgayi byasusurukijwe n'itorero fiat ya diyoseze ya Kabgayi na orchestre Imanzi yavuye i Kigali. Orchestre Imanzi niyo yasusurukije ibirori byahariya.